Yesu nashimwe, nongeye kunezezwa n'Imana mu mutima wanjye, kunongeye kugera kuri icano Philadelphia, kandi nshiriho gushimira ukunda kunkurikira. Imana ibamera umugisha. Nabazana ijambo rivuga ngo nuko Imana ikugarukeho. Imana igira ute ikugarukeho. Imana ikugarukeho mwene data. Amazina ni Muragijimana Rufosi. Nago ndashaka ndacyategereje Uwiteka. Ndo umukozi w'Imana Imana agurikije mu gihe nk'iki ngiki. Nongeye kunezezwa rero n'abankurikira bari hirya no hino, bari mu bihugu byo hanze, yaba muri Afurika, mu Burayi, hirya no hino. Rero Imana ibaha umugisha. Ni wa mukozi w'Imana mukunda, kandi nukuri mwarankunze. Imana ibaha umugisha. Rero mwene data, ijambo nkuzaniye umunsi wa none, Imana igize ute ikugarutseho. Imana igaruka ku muntu kuko bisa nkaho yari mwirengagije gatoya. Imana igaruka ku muntu yari yarongeye kugira ute kumunyuraho cyangwa se kugira isezerano nawe. Imana yongera gusezeranya umuntu kuko yari yaravuganye nawe. Imana igaruka ku muntu kuko yarongeye guhura nawe. Tujye gusoma ijambo dusanga muri Ezekiyeli, ni ibice 16. No tujye gusanga iryo jambo, katurahera ku murongo wa mbere tugeze ku wa 6, tuze kongera duteruke tusome ku murongo wa 8. Ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, mwana w'umuntu umenyesha Yerusalemu bizira byaho, uvuge uti uko niko umwami Uwiteka abwira Yerusalemu, inkomoko yawe na kavukire yawe uri uwo mu gihugu cy'i Kanani, so yari umwamoni nawe nyoko yari umuhetekazi. Kavukire yawe umunsi wavutseho umukungo wawe nibawushaririye, kandi nibakujabuye n'amazi ngo ubonere. Ntabwo waruhije usigwa n'akamuri, habe no kugushyira mu twahi tw'iminja. Nawakurebanye imbabazi kukugira ngo agukorere ibyo akugiriye ibambe, ahubwo watawe ku gasozi ku munsi wavutseho kuko wagawaga. Nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe. Ndakubwira ni nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Ni ukuri narakubwiye ni nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Tureke dusoma umurongo wa 8 avuga ngo nuko nkunyuzeho ndakwitegereza, mbona ugeze mu gihe cyo kubengukwa, maze ngutwikiriza umwitero wanjye, nambika ubwambure bwawe, ndetse narakurahiriye sezerana nawe isezerano uba uwanjye, niko umwami Uwiteka avuga. Amena. Yesu nashimwe. Dusomye ijambo ritari na rigufi. Ijambo ritubwiye ku mwana wari waratawe. Uyu mwana ngo nyina yari umuhetekazi, naho nyina yari umwamoni. Uyu mwana ngo akimara kuvuka, iwabo w'umukobwa ntibamwemera, niwabo w'umuhungu ntibamwemera, ngo noneho bigira inama ngo yo kumuta. Bishatse ngo bamutaye ahantu muri ropo. Yesu nashimwe. Hagati y'igihugu n'ikindi, mu gihugu cy'Abaheti hamwe n'Abamoni, ngo bamusigamwe aho hagati, kuko iwabo umusore ntibamwemeraga, niwabo umukobwa ntibamwemera, bamutaho ngaho. Ariko ijambo rirakomeje riratubwira ngo nuko Uwiteka ngo amunyuzeho. Haleluya. Ngo amunyuzeho ngo asanga yigaragura mu ivata. Haramubwira ngo nubwo uri mu ivata ryawe ugira ute ubeho. Haleluya. Heyiwe. Nubwo uri mu ivata ryawe ugira ute. Imana ngo imunyuraho. Bishatse kuvuga ngo yari ifite iyindi gahunda. Ngo bishatse kuvuga ngo yari igiye kwa Dorokasi cyangwa kwa Dorotiya cyangwa kwa Pierre. Ngo nuko mukujyayo iri kwerekezaho ngo isanga n'umwana ngo yigaragura mu ivata iri gutambuka. Iramubwira ngo nubwo mfite iyindi gahunda, ndi kujya kwa Peter, ndi kujya kwa Steven, ariko nawe nubwo uri mu ivata ba. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ndagira ngo gutangarize neza cyangwa nkubwirire ijambo. Imana imubwira ngo baho nako yamusigiye, habe na pa na n'imyambaro yamusigiye, na bebero yamusigiye, uretse kumubwira ngo baho. Haleluya. Ayiwe, birashoboka neza yuko Imana yakuzanye iri gutambuka isangura mu mujyi wa Kigali.
ibonye uri mu mujyi wa Kigali, yitegereje ibona nta kazi ufite, iritegereza ibona nta ko ufite, nta mubyeyi uri mu mujyi wa Kigali ufite, irakubwira ngo nubwo uri mu mujyi wa Kigali uyibemo. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Uyu mwana mu ruhinja ari kwigaragura mu ivata, nta mubyeyi, nta murumuna, nta mukuru, nta n'imyambaro, yewe na teremusi y'igikoma yari aho hafi, uretse ijambo ry'Uwiteka ryavuze ngo rute baho. Haleluya, icyo nkundiriye Imana yivuze ngo ubaho, nubwo nta pare waba ufite, nubwo nta mama waba uhari, nubwo nta muvandimwe waba uhari, nubwo nta muterankunga waba uhari, ipfa kuba yavuze ngo ubeho. Yesu nashimwe. Haleluya, bishize ngo ijambo ry'Uwiteka ribeshaho umuntu, nubwo yaba nta kazi afite, ipfa kuba Imana yavuze. Nakuzana ijambo rivuga ngo Imana ikugarukeho. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Mwene data, nubwo uri mu ivata ubeho, nubwo bimeze gutyo ubeho. Nawe waje mu mujyi wa Kigali, nta muvandimwe, nta muntu usanze, nta mubyeyi, nuko Imana yikwitegereje iravuga ati nubwo nta kazi, nubwo nta shuri ufite, nubwo nta muvandimwe, iyi Kigali uyibemo. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Niko nanjye nayijemo. Ndi navukiye i Nyamasheke, i Cyangugu, mu karere ka Nyamasheke, inza mu mujyi wa Kigali, nta papa, nta mama, uretse ko n'ubundi navuye i Cyangugu ndi ipfubyi, ariko muri uyu mujyi wa Kigali nta muntu w'umuvandimwe cyangwa wo mu muryango wanjye narisanze. Nuko Imana irangije iravuga ati Rufosi, nubwo bimeze gutyo umujyi wa Kigali ubeho. Naje nkora akazi, icyo gihe nacuruzaga amagi, urumva nta kazi, birashoboka ko nako kari kubesha muri umujyi wa Kigali uretse ijambo ry'Uwiteka. Uyu mujyi wa Kigali ngubayemo atari uko mfite akazi gakomeye cyangwa akazi gashobora gutuma mba muri umujyi wa Kigali, ahubwo ni ukubw'ijambo ry'Uwiteka. Haleluya, mwene data, nawe birashoboka ko uri muri uyu mujyi nta mama, ariko kubw'ijambo ry'Uwiteka Imana yavuze ngo uyibemo kandi ko kuyibimo. Haleluya, Yesu nashimwe. Nubwo nta kazi ufite, Uwiteka aravuga ngo ubaho. Nubwo nta mashuri ufite, Imana iravuga ngo ubaho. Nubwo nta muntu wakurebanye imbabazi, nubwo nta muntu ukwitayeho, nubwo nta muvandimwe, nubwo inshuti zagushizeho, nubwo nta miryango ufite, ariko Imana iravuze ngo ubaho. Haleluya, nasomye ijambo muri Mariko rirambwira ngo Imana si Imana y'abapfuye, ni Imana y'abazima, ngo twarahabye cyane. Bishatse kuvuga ngo iki? Bishatse kuvuga ngo mu gihe ukiri muzima ni Imana yawe, mu gihe ugihumeka umwuka w'abazima Imana yakora igitangaza. Niyo ariko nakuzana ijambo rivuga ngo Imana ikugarukeho. Haleluya, inza muri umujyi wa Kigali ntako, nta papa, nta mama, mu rugo turabana bane, ninjye wifura, urumva ko nta muvandimwe. Yesu nashimwe. Inza muri umujyi wa Kigali, mbona akazi ko gucuruza amagi, icyo gihe nahembwaga amafaranga 5 hafi aho ngaho, ariko mu by'ukuri urumva ko amafaranga nahembwaga ntabwo ari gutuma mba muri umujyi wa Kigali, ariko kubw'Imana yavuze ngo nubwo bimeze gutya mwana wanjye Kigali ugomba kuyibamo, nyibamo. Mura n'ubuzima bugoye, rimwe ako kazi navuyeho, ndara hanze, nkajya ndara mu modoka y'umuntu w'inshuti yanjye, twaturukaga hamwe, yakoraga ikinamba aho ngaho yoza imodoka, nkagenda nkarara mu modoka, noneho saa 9 mu gihe cyo kujya kuyoza nkayivamo. Haleluya, ariko ndagira ngo ngubwire yuko nubwo waca mu buzima bugoye, ipfa ko Imana yaravuze ngo ubeho. Biba bigoranye, ariko Imana igira ute ikubeshaho, ikakubeshaho atari uko ufite amafaranga menshi, uraburara ukabyuka kimwe n'umuntu wariye ifiriti. Imana iratangaje cyane, ukabwirirwa ukazenguruka muri umujyi wa Kigali kimwe n'umuntu wariye saa 6 kandi wowe wabwiriwe. Izo ni ijambo ry'Uwiteka. Nuko Imana iba yaravuze ngo nubwo bimeze gutyo ugira ute ubeho. Haleluya, dukomeje gusoma ijambo ku murongo wa 8 navuga ngo noneho Imana iza kumugara ko uyu mwana. Haleluya, Imana yaragiye imaze kugira neza Abadorokasi n'abasipiriye n'abasiteveni n'abandi bose, imunyuraho yari igiye kugirira neza, ijya kwibuka yuko hari umuntu yabwiye ngo abeho, ntako yamusigiye, na n'imyambaro yamusigiye, na n'ibyo kurya yamusigiye,
mbega nta kintu na kimwe yamusiga uretse ijambo gusa avuze ngo abeho, ngo nuko imutekereza ngo imugarukaho. Ijambo ryambwiye ngo nuko ngo yongeye kumugarukaho ngo isanga ngo ageze mu gihe cyo kubengukwa. Haleluya. Bishatse ngo ageze mu gihe cy'imyaka 19 gutyo, ngo ageze mu gihe cyo kubengukwa, ngo noneho ngo ijyagira isezerano bundi bushya nawe. Haleluya. Mwene data nubwo ugiye kubandi nawe urakuzirikana, mama nubwo ugiye kubandi nawe urakuzirikana, papa nubwo ugiye kubandi nawe Imana irakuzirikana, mukobwa nubwo ugiye kubandi nawe Imana irakuzirikana, musore nubwo Imana ugiye kubandi nawe urakuzirikana, ahubwo izakugaruka ifite imbabazi nyinshi. Tayawa ya Sansoma Ezekire, Imana ikugarutsa uyigena isezerano bundi bushya nawe. Haleluya. Ubwambere mubwiye ngo baho, ngo ari kumugarutsaho ingwigirana isezerano bundi bushya. Itajya kumuga ati mwana wanjye tangira uriki, itajya kumuga ati mwana wanjye jya mu kazi nk'abandi, itajya kumuga ati mwana wanjye kora ubukwe nk'abandi, itajya kumuga ati mwana wanjye nje kukugirira neza. Ijambo ryambwiye ngo nuko ngo ibirute ngo imusiga amavuta, ngo noneho ngo igirute ngo imudoda ni hariri, ngo imuha n'umwitero, ngo irangije iyo ukomeje gusoma n'ijambo ngo imuha n'inkweto za dehashi. Haleluya. Iyo kugarutseho ntabwo igusiga kwa kundi, hari ibyo gusigira. Bishatse ngo iyo kugarutseho udafite akazi guha akazi, iyo kugarutseho udafite ibyo kurya igusiga guha ibyo kurya, iyo kugarutseho igasanga ugeze mu gihe cyo kubenguka igusigira fiyasi. Haleluya. Mama Imana ikugarukeho, kuko tumenye neza yuko Imana ikugarutseho ntabwo igusiga nk'uko igusanze, hari ibisobanuka. Mama Imana igaruke mu rugo rwawe. Haleluya. Yakunyuze irakubwira ngo nubwo ugeze mu rugo ubeho, urubemo ntacyo kurya, urubamo ari akazi kadafatika muri kubona, ariko ndagira ngo Imana ikugarukeho iguha akazi gafatika, Imana ikugarukeho iguha akazi kazima. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Mukobwa yarangije irakubwira ngo ba muri korari, nubwo uri muri korari niyagusigira ibifatika, niyagusigira akazi, na fiyasi yagusigiye, ariko ndagira ngo Imana ikugarukeho iguhe fiyasi, Imana ikugaruke iguha akazi kazima, Imana ikugaruke igira ibyihindura, Imana ikugaruke igira ibyirema, Imana ikugarukeho. Haleluya. Irema amashimwe ku buzima bwawe. Mama Imana ikugarukeho. Haleluya. Iyo igarutse ku muntu ngo imusiga amavuta. Haleluya. Imusiga amavuta. Imana igusiza amavuta, abatagukundaga baragukunda. Imana igusiza amavuta ugira igikundiro. Haleluya. Ikaguhuza n'abantu b'umugisha, igusiga amavuta ukagira igikundiro, ikaguhuza n'abantu b'umumaro. Imana iguhuza n'umuntu w'umumaro, kuko dotaye Sansoma Ezekire rerevo dotaya waya abasha kugukuraho ngaho. Yesu nashimwe. Umuririmbyi yararirimbye ngo n'Imana ikura umuntu mwivu aho yavunagurikiye, ngo ikamuzamura ikamwicazanya n'abakomeye. Haleluya. Iyo Mana niyo ndi kukubwira ibasha gukura umuntu hasi aho ngaho yarari kwigaragura mwifata, ikamukuramo, ikamuisezerano ryo kuba mu mujyi wa Kigali, ikamuisezerano ryo kwambara kaberwa, ikamuisezerano ry'ubukwe, ikamuisezerano ryo kujya mu bihugu byo hanze. Mama Imana ikugarukeho. Papa Imana igaruke mu rugo rwawe. Uri kwibaza uko bizagenda, ariko Imana igaruke mu rugo rwawe. Yasize kubakiye urugo iragenda, iravuga ngo urugo urubemo nubwo bimeze gutyo, nubwo nta kazi gafatika asize, nubwo nta rubyaro size, ariko ugira ute urubemo. Ndagira ngo Imana ikugaruke iguha urubyaro, Imana ikugaruke iguha akazi, Imana ikugarukeho ikwagurira imbago, Imana ikugaruke igira ibyirema, Imana ikugaruke iguha iharira. Yesu nashimwe. Ijambo ryatubwiye ngo nuko ngo imugarutse imuha umwitero. Haleluya. Ni Imana yambikore wambaye ubusa, Imana ikugaruke ikwambike. Musore Imana ikugaruke ikwambike. Haleluya. Mukobwa Imana ikugaruke ikwambike. Ijambo ryakomeza ratubwira ngo nuko ngo imuhereza n'inkweto za dahashi. Haleluya. Ni Imana igarutse ku muntu isigara ibyihinduye, igarutse ku muntu isigara ibyo igize ute isobanuye, ibidafite ishusho none bihawe iki, bihawe ishusho. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yabwiye Yeremiya iramubwira ngo Yeremiya, ijya kumubwira gutyo Yeremiya ari gutaka, aravuga ngo Mana ndi kuvuga ubutumwa nambaye ubusa, Mana ndi kuvuga ubutumwa shonje,
mana ndimo ndi kuvuga ubutumwa basuzugura. Irangije amubwira ati reko Yeremiya ati ndi kubyumva uri gutaka koko ndi kubyumva. Irangije amubwira ngo Yeremiya we nguruze iki. Yeremiya yitegereje kubera inzara arangije aravuga ngo ndimo ntabwo ndi kubona neza. Imana irangije avuga ngo ngira witegereze. Yeremiya mu kwitegereza avuga ngo nduzi ngo niyo umurinzi. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Irangije iramubwira ngo Yeremiya nubwo uri gutaka, nubwo uri kubona wambaye ubusa, nubwo uri kubona ushonje, nubwo uri kubona bagusuzugura, nubwo uri kubona nabifatika ufite, ndacyarinze isezerano navuganye na. Haleluya. Icyo nkundiriye Imana ni Imana irindi isezerano ryayo. Ndacyarinze isezerano nakuvuzeho, ndacyarinze isezerano ry'uko nzakugaburira, ndacyarinze isezerano ry'uko nzakwambika, ndacyarinze isezerano ry'uko nzagutuza mu mujyi wa Kigali, ndacyarinze isezerano ko nzagukorera ubukwe. Mwene data Imana ikugarukeho isoze cyavuganye nawe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yesu nashimwe. Uyu Yeremiya Imana irangije iramubwira ngo nukuri ndacyarinze isezerano nagize ute nakuvuzeho. Mwene data Imana ikugaruka isoze cyavuganye nawe. Yesu nashimwe cyane. Umuririmbyi yararirimbye Pawulo ngo yaranditse ngo iryo sezerano dusoreze ngo tubare no muri soro girute uhora uturengera. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Imana ikugarutseho isoza amasezerano yawe. Imana ikugarutseho hari ibikorwa. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Hari umugabo Imana yagarutseho witwa Yobu ngo imugarutse ngo imukubira ngo ibyo ngo kabiri ngo kurusha ibyo yaragize yaratunze. Imana ikugarutseho byanga byakunda ntabwo igusiga nkuko yite yari gusanze. Hari undi muntu yagarutseho witwa Esiteri imukarutse umukuriyo ngiyo mu cyaro iramuzamura imugira umwambikazi. Uyu Esiteri Yesu nashimwe cyane. Aho yarari yo ngiye gukukira inka, aho yengo yarari kwahirira ihene akazicumbura akajya kugira kuziragira. Imana imugarutse iramwitegereza ibona ko byanga byakunda abereye kubibwa. Yesu nashimwe cyane. Imana ikugarutseho ibona ibikubereye. Haleluya. Ijambo ryatubwiye ngo imugarutseho ngo noneho igene isezerano bundi busha nawe ngo imusiga amavuta. Mu kumugaruka yabanyabere kugira ute gusigwa amavuta. Haleluya. Mu kumugaruka abona ko akuriye umwitero. Mu kumugaruka abona ko akuriye iki inkweto za DH. Mu kumugaruka abona ko akuriye umuki ihariri. Yesu nashimwe ngo nukwirangije irabimuha. Imana ikugarutseho ibona icyo gukenewe. Ibona icyo ukwiriye. Yesu nashimwe. Iyi kugarutse ibona ko ubukwe bukenewe. Haleluya. Iyi kugarutse ibona ko kujya mu kazi nk'abandi byakubera. Iyi kugarutse ibona ko gushinga urugo nk'abandi byagira ute byakunda. Iyi kugarutse ibona yuko dotayi sansoma rezekire rerevo kugenda mu modoka nawe byagira ute byakubera. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yegeze yabwira Yeremiya iramubwira ngo Yeremiya we ngo ndi Imana y'ibifite imibiri byose mbese hariho ikinanira. Haleluya. Uko nukuri nta kinanira Imana ipfa kuba yaje gusa. Umuririmbyi yararimbye ngo Imana yo yaje izute iba yaje. Haleluya. Imana yo yaje izute iba yaje. Ngo yageze kwa Yobu niyakangwa nabiracitse ubwo amatungo ibikorwa byari bishize igaragaza ukuboko ko bigirute birakomera. Yari imugarutseho ikugarutseho birakomera. Ikugarutseho abarozi bagirute bahinda umushitsi bagahindura akavuga ngo noneho yasengaga iki yasengaga Imana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Mama Imana ikugaruko yubaka urugo rwawe. Papa Imana ikugaruko yigira ibyihindura. Mukobwa Imana ikugaruko gukorera ubukwe. Musore Imana ikugaruko y'ubwakazi. Haleluya. Ikukure mu kazi kinica nikiza. Igwakazi katunguru. Haleluya. Yesu nashimwe. Ubu basore dufite ikibazo turi gutinya gushinga urugo bitewe n'iki? Kubera ko nta kazi dufite katunguru. Haleluya. Kubera ko nta kazi katunga urugo ugasanga ufite ubwoba bwo kugira utego gushinga urugo. Ukibaza ati mbese umwana w'amaboko koko nzamuzana ryiki? Nzamuzana se abeho ate? Nzamuzana bigende gute? Ariko umusore Imana ikugaruka yo kuremera akazi kagira ute kashobora gutunga iki kashobora gutunga urugo. Haleluya. Yesu nashimwe. Mukobwa Imana ikugarukeho igusiga amavuta y'igikundiro kubengwa gukurweho. Imana ikugarukeho. Munyeshuri Imana ikugaruke nawe wigugira ubwenge nk'abandi. Imana ikugaruke. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Imana ikugarutseho ibitari bifite ishusho bihabwa iki bihabwa ishusho. Haleluya. Warasuzuguye urihangana ariko ndajya ngo nkubwire ngo Imana ikugarutseho. Imana yambwiye ngo izababwira ko ni Imana igarutse ku bantu bayo kuko yumvisha kuniha bagira ute baniha, yumvisha gusenga ko bari gusenga. Imana yambwiye ngo igarutse ku bantu bayo.
haleluya, Yesu nashimwe. Ngo nuko Imana yongeye kugaruka kuba Isiraheli, Yesu nashimwe. Ngo nuko mu kubagaruka ngo iteze amatwi ngo yumva kuniha kwabo, ngo n'ubutaka batakishwa n'iki n'uburetwa. Iyo Imana ikugarutseho uburetwa rurimo ubuvamo, iyo Imana ikugarutseho umuniho wanihizwaga n'imirimo y'agahato, Imana yigukuramo ugatangira ugashima, ugatangira ugahumeka umwuka w'abantu bazima. Haleluya, mwene data, Imana ikugarukeho, Imana yongera igira iti ikugarukeho. Haleluya. Nasomye ijambo ngo nuko Imana igaruka kuri Eliya. Icyo nkundiriye Imana ntabwo ari Imana ivugana nawe rimwe, na nubwo ari Imana iza ku buzima bwawe rimwe. Imana igaruka kuri Eliya ngo bwa kabiri iramubwira ngo noneho fata umutsima n'amazi unywe, urugendo ruracyakomeje. Haleluya. Imana ari mugarutseho bwakangaye bwa kabiri. Bwa mbere yamuhaye umutsima n'amazi, marayika arangije agira ute aragenda, ngo nuko Eliya arongera agira ute arasinzira. Iyo Imana ikugarutseho bwa kabiri ubasha kubona n'ibigukomeza mu rugendo ufite. Haleluya. Bwa kabiri niho yahawe ibyo kurya bizamugendesha amajoro 40 n'iminsi 40. Bwa kabiri agira amubwira ngo Eliya ngo urugendo ruracyakomeje. Imana ikugarutseho iguha akazi, haleluya, kabasha gutuma utera imbere, kabasha kugukura ahantu waruri kakakuzamura. Yesu nashimwe. Imana ikugarutseho iguha umuntu w'umumaro wabasha kukuzamura, akagushigikira, akakugira inama zubaka, akakugira inama z'umumaro. Imana ikugarutse iguha ibintu by'umumaro kurusha ibya mbere. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Mwene data, Imana ikugaruka iguhuze n'umuntu. Wahuye n'abantu nibagira icyo bakugezaho. Uhura n'abantu aho kugira ngo bakugire inama ahubwo baragusenya. Wahuye n'abantu aho kugira ngo bakubake baragukomeretsa. Ariko ndagira ngo gutangariza yuko Imana ikugaruka iguhuze n'umuntu. Iguhuze n'umuntu ubasha kugira ute kurema ibyishimo muri wowe. Imana iguhuze n'umuntu ubasha gutuma useka. Imana iguhuze n'umuntu ubasha gutuma ubasha kuva ahantu uri ugatera inama. Haleluya. Yesu nashimwe. Wagiye mu kazi ugahuramo n'ibikomere, ariko ndagira ngo Imana ikugaruka ubwa kazi kataraka ibikomere, iguha akazi kandi batagucunaguza. Haleluya. Nakoze akazi ko mu rugo igihe kinini, ariko buri akazi ko mu rugo hari ugahuramo n'ibintu bikomeye. Haleluya. Ugahuramo n'ibintu bikomeye uretse Imana yonyine ifata umuntu, ariko ntabwo biba byoroshye. Hari igihe uhura n'umuntu rwose akakwigirizaho nka si bose, ntabwo ari bose pe, ariko hari ugahura n'umumabuja ukagira ngo rwose mufite isambu mupfa, kandi pe wowe uri gukora akazi. Haleluya. Nakoze akazi ko mu rugo buriya ndabizi habamwe ibikomere, ariko ndagira ngo Imana ikugarukeho, igugaruke iguha akazi kazima gafatika, iguha akazi kazima gafatika, kabasha gukomeza muri ubu buzima, kabasha gutuma watura muri umujyi wa Kigali wumva utekanye, wumva utuje. Uzi ko hari igihe ukora akazi ukabona n'ukwezi kwashira ukabona inzu urakuramwa y'inzu, ugakuramwa yo kurya, ukabona nta kintu cyo kuzigama gisigaye. Imana ikugaruka yuko akazi kabasha kwishyura inzu, kabasha kuguhahira ukanazigama. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Iyo Imana igarutse ku muntu rero ngo nuko igira isezerano bundi bushya nawe. Imana ikugaruka igira isezerano bundi bushya nawe. Mama, Imana ikugaruka yongerwa isezerano bundi bushya. Papa, Imana ikugaruka yongerwa n'amasezerano bundi bushya nawe. Mukobwa, Imana ikugaruka yongerwa n'amasezerano bundi bushya nawe. Umusore, Imana ikugaruka yongerwa n'amasezerano bundi bushya nawe. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Iyo Imana ikugarutseho abakwanze baragira ute barakugarukira. Iyo Imana ikugarutseho abatagwamaga baraguhamagara kuko igitangaza cyakoretse. Yesu nashimwe cyane. Iyo Imana ikugarutseho abavandimwe baragukunda, bari bakwanze bakagukunda kuko Imana yakugarutseho. Kuko iyo ikugarutseho izi gusiga amavuta y'igikundiro, iyo ikugarutseho izi kwambika, iyo ikugarutseho izi gukorera ubukwe, iyo ikugarutseho izi ihindura ibintu byinshi cyane bituma umuntu akwifuza. Iyo kugatsingira ibintu ikora ku buryo niyo uri mu muhanda ugenda bavuga ati kweri Imana yamugarutseho. Bantu barabibona ko Imana yakugarutseho kandi koko bakabibona. Iyo Imana ikugarutseho rero hari ibihinduka bikagaragarira buri muntu wese, akahamya imbaraga z'iki z'Imana, agahamya imirimo n'ibitangaza by'iki by'Uwiteka. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Imana ikugarukeho
we wari wihebye, Imana ikugarukeho. Wowe uri mu burwayi, Imana ikugarukeho gukize. Wowe wabonaga bidashoboka, Imana ikugarukeho bishoboke. Wowe wabonaga nta cyerekezo, Imana ikugarukeho guha icyerekezo. Wowe wabonaga naho gupfunda umutwe, naho gupfundikanya ufite, Imana ikugarukeho igira ibyirema bifatika, ireme iby'umumaro, ireme iby'umugisha. Wowe wabonaga yuko urugo rwawe rutazakomera, Imana ikugarukeho urugo rwawe rukomere mu izina rya Yesu. Ndagira ngo dusengane Imana mwene data. Ndagira ngo dusenge Imana ikugarukeho. Ndagira ngo dusenge bitakundaga bikunde. Ndagira ngo dusenge bitemeraga byemere. Ndagira ngo dusenge bidasobanutse bisobanuke mu izina rya Yesu. Uri Uwiteka, Imana ikomeye, Imana y'imbaraga, Imana isumba byose. Mana garuka ku bantu bawe, Mana garuka kububatse ngo, Mana ingo zirimo intambara nyinshi, Mana garuka ku bantu bubakira ingo. Uwiteka uzubake ku rutare. Mana garuka ku basore, Mana kubera ikibazo cy'ubushomeri n'ubukene, gushinga ingo, Mana data nyir'icyubahiro ntabwo biri kudushobokera, ariko ndagira ngo ugaruke ku basore Uwiteka, ugira ibyurema bifatika, usuka umugisha wawe. Mana garuka ku bakobwa Uwiteka nyir'icyubahiro, garuka ku bana bawe Murengezi mwiza, kuko ugarutse ku muntu bitakundaga birakunda, ugarutse ku muntu bitemeraga biremera, ugarutse ku muntu Uwiteka arashima, ugarutse ku muntu aranezerwa, ugarutse ku muntu wari wihebye, Mana araruhuka, ugarutse ku abantu wariraga araseka, ugarutse ku muntu utari ufite ibyiringiro agira ibyiringiro. Nanjye Uwiteka ndakwinginze, reka ugaruke ku bantu bawe. Urakoze urakara Murengezi mwiza, kora kuri Imana mva gusenga kwacu, nanjye senze nizeye, amen. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Amazina yandi ni Muragije Imana Rufosi. Ushobora kwifuza kuvugana nanjye, nomero yanjye ni 078 6 100 719, 078 6 100 719. Imana ibamere umugisha, amen.